Twongeye kubasuhuza nshuti bavandimwe duhuriye kuri channel yanjye Uwineza Clemence. Uyu munsi nshaka kubagezaho uko duteka imboga zitandukanye, imboga z'ibyatsi zitandukanye. Ahangaha turakoresha imboga zo mu bwoko butanu. Ahangaha turakoresha spinach, muri kuzibona uko zimeze mu soko zirahari. Ahangaha turakoresha Chinese murazibona, dusigaye tuzihinga natwe. Ahangaha turakoresha saro nabwo ni ubundi bwoko bw'imboga, muri kubona ukuntu zimeze, muri kuzibona neza. Ahangaha turakoresha isogo, imboga z'isogo mwazibonye. Ahangaha turakoresha imboga z'inyabutongo, hari abazita imboga rwatsi cyangwa imboga nyabutongo. Turakoresha igitunguru kimwe, turakoresha puwavuro, turakoresha tangawizi ifu, tangawizi y'ifu. Hari igihe wakoresha tangawizi y'ikijumba, ariko turakoresha ifu. Turakoresha tungurusumu, ni tungurusumu iba yumishijwe igakurwamo ifu, niyo turakoresha. Turakoresha n'aka karungo ka black pepper. Rero nkaba nabasaba gukurikira iki kiganiro mukareba uko izi mboga tuzitegura. Ni imboga nziza cyane kandi ni imboga zigira umumaro ku mubiri w'umuntu. Izi mboga zivura imitsi, abantu bakunda kugira ikibazo cy'imitsi, ni imboga zibafasha cyane. Murebe uburyo zitegurwa izi mboga ku bantu bagira ikibazo cya gute, abapapa cyane muzi ko aribo bagira ikibazo cya gute. Izi mboga ababyeyi mujye muzitekera abatware banyu mu buryo bwo kubarinda gute. Izi mboga kandi zivura amavunane, zivura amavunane mu mubiri w'umuntu. Muzikurikire, ni imboga nziza cyane. Ikindi turakoresha huile d'olive. Turaza gukoresha huile d'olive, ni ubuto budatera uburwayi, ni ubuto budatera uburwayi. Murayibona ahangaha, iyi niyo turi bukoreshe. Huile d'olive nazo zibamo amoko, turakoresha iyi ngiyi. Dukoresha huile d'olive nkeya cyane, ariko irafasha. Mbese ubu aya mavuta ni meza kurenza aya mavuta yose turya. Bituma ifasha no mu gifu. Izi mboga iyo zitetse bivura igifu, bigatuma igifu gikora neza, bikagabanya n'amavuta yandi uba warariye mu mubiri, bigenda biyanetraliza. Ubwo rero tugiye gutangira dukata imboga kuri buri bwoko, ku bwoko butanu. Ahangaha tugiye guhera kuri spinach, izi nizo duheraho, tugiye kuzikata. Turabanza dukureho utwo dutwe, tukona twazikoreye isuku, twabanje kuzoza, ubundi tuzikate gutyo muri ubwo buryo. Umuntu adukata duto cyane kugira ngo tuze gushya tumeze neza, ugakata ubwo bwoko. Murabibona spinach, ni imboga izo turangije kuzikata. Ubu ngubu tugiye gufata Chinese ni izi ngizi. Izi ngizi nizo tugiye kugira ute nazo gukata. Nabyo ubanza gukuraho ibyo hejuru ukabikata, warangiza nazo ukazikata duto cyane, duto ugakata zose ukazirangiza. Izi mboga nazibabwiye, nababwiye akamaro kazo. Bapapa mugira ikibazo cya gute, izi mboga nibazibatekere. Abantu mufite ikibazo cy'imitsi, izi mboga nibazibatekere. Ni imboga nziza, ni imboga z'intungamubiri, ni imboga zifasha ubuzima bwa muntu bwa buri munsi kugira ngo akomeze akure afite ubuzima bwiza. Izi za Chinese n'ubundi zikomoka mu gihugu cy'Ubushinwa, niyo mpamvu zitwa Chinese, nta rindi zina zifite ry'ikinyarwanda ryihariye. Mu soko zirahaba, nagiye mbona n'ahantu mu mirima bazihinze, kandi ni imboga nziza cyane. Murabibona ahangaha turangije Chinese. Murabona ukuntu tudukata ari duto cyane kugira ngo tugende neza. Ubu ngubu tugiye gufata izi zitwa saro. Saro nazo ni imboga. Byose ni ubwoko bw'imboga, ariko ni imboga zivura cyane. Nazo dukata ibitwe byo hejuru kuko biba bikomeye. Ubundi natwo tugiye kugira ute? Kudukatagura. Ukadukata natwo ari duto. Twabanje spinach, dukurikizaho Chinese, dukurikijeho saro, kandi dukatiye mu kintu kimwe. Ni uruvange rw'imboga ubwoko butanu tugiye kubagezaho. Murabona ukuntu umuntu aba adukata, udukata duto cyane, duto cyane. Muri kubibona neza mu safuriya twateguye uburyo umuntu aba yadukase. Izo ngizo ni imboga zitwa saro. Izi mboga zose mu soko zirahaba, zose muzazishake muzikore. Ubu ngubu muri kubona ko tuzisoje, tugiye gukatiramo isogo. Isogo nazo murazizi zongera n'amaraso, zigabanya n'umuvuduko. Ahangaha turafata isogo, murazibona izi sogo nizo tugiye kugira ute, nizo tugiye nazo gukatiramo. Nazo n'ubundi ukuraho biriya bikomeye byo hejuru, natwo ukadukata dutoya. Byo hejuru natwo ukadukata dutoya, ukazikatiramo. Abantu mukeneye umuti, abantu mukeneye ubuzima bwanyu ko bukomeza kuba bwiza, izi mboga ntizibacike. Nazo turagenda tuzikata zose, turaza kuzikata. Nituzirangiza turaza guhita dukata imboga zitwa inyabutongo, imboga rwatsi. Buri bose n'agace kabo baba bafite ukuntu bagenda bita amazina imboga. Murabona ko tuzisoje. Ubu ngubu tugiye gukata inyabutongo. Inyabutongo, imboga rwatsi, murazibona. Ahangaha turafata izi ngizi, murabona uko zingana, nizo tugiye gukoresha. Ahangaha naho turakata imitwe. Izi mboga zose ziba zakorewe isuku, zogejwe bihagije, kuko imboga rwatsi zose zigira itaka, zikagira umwanda, biba bisaba kuzoza. Ahangaha njye naberetse igikorwa twarangije kuzitegura, twazikoreye amasuku. Naho ukata duto cyane, ukata dutoya, ukazikata neza izo ngizo zose twateguye ko turi bukoreshe. Murabibona namwe mu safuriya, ni imboga nziza, imboga zikase duto cyane. Ahangaha rero turangije kuzikata zose, turazivangavanga, tukazivanga ku buryo zose zivanga, ari spinach, ari Chinese, ari inyabutongo, ari isogo, ari saro, zose urazivanga, ukazivangavanga. Ubu turangije kuzitegura, tugiye gukata na poivron n'igitunguru ku ruhande. Ahangaha tugiye kubanza tukarabe intoki, kubera tumaze gukata imboga, twoze n'icyuma nacyo tucyoze, ubundi tujye gukata ibitunguru nabyo twabikoreye isuku. Ahangaha turakuraho kiriya cyo hejuru cy'igitunguru, dukate neza, dukureho byose, ubundi tugikate. Umuntu akata forume ashaka, ariko turagikata gutya igitunguru twateguye, twakata dutoya cyane ko n'imboga twazikasemo dutoya. Murabona ko igitunguru twagisoje, ubu tugiye gukata na poivron. Nayo ni ugukata bitari binini, kata dutoya. Ubu ngubu rero ubwo tugiye gusoza gukata ibirungo byose twabiteguye, turahita tujya hehe? Guteka imboga twateguye. Ngaha rero murabona ko twateguye isafuriya, tugiye gucana gaze nk'ibisanzwe. Ahangaha imboga ukuntu turaziteka, ntabwo tubanzamo amavuta nk'ibisanzwe ukuntu duteka izindi mboga. Tugiye kubanzamo igitunguru mu safuriya ibereye aho ngaho. Turabanzamo cya gitunguru twateguye. Urabona ko isafuriya nta mavuta arimo, nta kintu kirimo. Tugaragure, turagaragura. Urakigaragura kikamera nk'ikihonze, kirahonga. Twamara kukigaragura tugashyiramo na puwavuro. Ya puwavuro twateguye, tugakomeza tukagira ute? Tukagaragura. Nabyo bimera nk'ibigize ute? Nk'ibihonze. Kubera isafuriya iba igize, dufata amazi makeya, tuzi dukeya, tugashyiramo. Turabibona, tugakomeza tukagaragura. Twakoresheje iki? Amazi, ntabwo twakoresheje amavuta. Ahangaha rero muri kubibona turagira ute? Tugiye gupfundikira akanya gakeya, ubundi dutegereze ko igitunguru na puwavuro bishya, ubundi tugakomeza ikiganiro. Ahangaha turi kujya tureba ko byagize ute, biri gushya. Ahangaha murabibona ko bimeze neza. Ubu ngubu tugiye gufata za mboga twateguye, tuzigire ute? Tuzishyiremo. Ahangaha twazivangavanze. Uyu ni umuti bantu banjye baca Uwineza Clemence. Uyu ni umuti, mubikore. Imboga zirahari, imboga zirahendutse, kandi kubikora biroroshye cyane. Mubikore, ubundi hehe n'uburwayi. Abafite ibibazo by'uburwayi nababwira iki kiganiro rwose ntikibacike. Za mboga zose twateguye twazishyizemo, ubu tugiye kuvanga. Tugiye kuvanga. Nitumara kubivanga neza turaza gupfundikira, kuko imboga n'ubundi ni umwuka uzihishe. Turaza gupfundikira tujye tureba uko bimeze. Ya mavuta ya huile d'olive twavuze turayakoresha nyuma. Tugiye gupfundikira dutegereze. Tugiye gupfundura turebe aho imboga zigeze. Wow, murabibona ko zatangiye guhama. Ahangaha dufashe ya tungurusumu, turashyiramo gakeya ku kayiko, murabibona dushyize hejuru. Noneho tugiye gufata n'agatangawizi gakeya nako dushyireho. Kajyemo kavange cyane. Turafata na ya black pepper twateguye nayo dushyiremo gakeya. Niturangiza tugiye kuvanga, ubundi dupfundikire dutegereze ko bishya. Turazivanga. Muri kubibona ko n'aya mazi twashyizemo n'ay'imboga arahishwa, mbese n'umwuka w'umufuniko nibyo biri buhishe izi mboga. Aha tugiye gupfundikira, ubundi dutegereze ko imboga zishya. Muri kubibona namwe uko bimeze, aho igikorwa kigeze. Gupfundura ahangaha. Tumaze nk'iminota 10, imboga zirimo murabona ko zahwamye. Ubu ngubu tugiye gushyiramo ya huile d'olive. Impamvu aya mavuta tuyasukamo imboga zihiye habura iminota nk'itatu ngo zishye, ni ukugira ngo akore, kuko aya ni umuti. Ni umuti usukamo duke cyane, warangiza ukagira ute ukagaragura. Ukona utwo twasutsemo ni dukeya, kandi n'imboga ntabwo zishya ngo zishye, mbese ziba ntizishya, ntiziba ari na mbisi, ziba ziri hagati. Ariya mavuta rero dushyiramo kugira ngo bibe nk'umuti. Ahangaha déjà twahishije, ahangaha mu kanya tugiye kwarura tujye ku meza, ubundi twumve uko izi mboga zimeze. Izi mboga wazirisha ibyo ushaka, warisha umuceri, warisha akawunga, warisha ikijumba, warisha ikirayi, warisha igitoki. Gusa imboga nyinshi zigira umumaro kurenza, mbese uburisho bukaba bwinshi par rapport ugereranyije n'ibyo ugiye kurisha, bikagira umumaro. Murabona ko imboga zahiye rero, ubu tugiye kujya ku meza turebe uko igikorwa kimeze. Murabibona tugeze ku meza, imboga murabona ukuntu zahiye, murabibona neza, ntabwo zahiye ngo zishye cyane, ziravanze, ni bwa bwoko butanu n'ubundi nababwiye, murabibona rwose zirahiye. Tugiye gufata turye twumve uko bimeze byahiye. Izi mboga ziraryoshye pe, ziraryoshye cyane. Abantu bafite ikibazo cy'uburwayi, mbese kubera haba harimo udusogo, harimo imboga, harimo inyabutongo, harimo spinach, harimo salo, wumva zivangavanze, ziraryoshye, ni umuti. Nkaba mbasaba ko abantu mwese mukurikira channel yanjye, nkaba mbashishikariza kureba iki kiganiro, mukagisharinga, mugatanga comment uko mwakibonye, kandi abantu muzi bose bafite ibibazo bya goutte, ibibazo by'imitsi, mukajya mukibasharinga kugira ngo babashe kwivura. Nkaba mbashimira abo twabanye mu kiganiro ko mwakurikiye uko cyagenze, n'ubutaha mwandike muri comment ibyo mushaka ko tuzaganira. Ndabakunda cyane, turyoherwe twese. Mwari kumwe n'Uwineza Clemence, mugire ibihe byiza.